Hospital is so hospital Udufashise kandi tugira ibi. Bakiri guhohotera ministri w'ejo hazaza. Ministri we bari kuguhohotera ure. Akomeza kurebaga n'ibyo byari bibi. Yesu! Akomeza umbwire gutyo kandi ni wanyu bari kugushaka. Ahubwo suranze. Ndakuzi nyine suruba katahoroshye. Katahoroshye se ahubwo nuwaye kare nabwo bwa mbere mwumvishe. Aka ni igendere mutava mu kananyikubi. Shishe ni nyine nubundi wari uri kuvuga amatejwe. Ahe. Ubundi cheruriya muntu hari ahantu muze. Ntabwo bwa mbere nari mubonye ahubwo se wora muze. Aya nanjye ni ubwa mbere nari mubonye pe. Ahubwo ndo kwa katahoroshye. Katahoroshye. Sine nabwo bwa mbere nari mwumvishije. Shagene naye nanabateze namatwi nanumwe. None se sheri wa mama yagakizi ko. Nabirenze damaka kwihera. Eh mwe mwitonze mwe mwitonze. We kirayi turi kukibona. Eh ndi kukibona. Kiriya do. Kukibona. Kirakimaza imyaka 20 n'itatu. Eh ndabibona. Nawe ndebe. Ku ni biti navyo biba byararumbye. Kaho vaha ngaho ugende. Ugendere da. Yana cyora kunuru barumvangiye sherehe kambanze mubaza akabazo kamwe ubundi hospital bisobanuye iki eh hospital ngenda yizi hospital bisobanura umuganga hospital abaganga ubundi wazanyikundiye kare nge uzicyongereza yeah.
Sundi washinzwe iki? Ubuse simba sobanuriye. Hano mana uhita unanagenda uri kutubangamira none giye cyose wahagarara uvuga ibigambo bidashinga. Yesu. Yendereza. Genda sheshe tunije rwaru kutubanga. Sha, nago umunjyana nushaka umujyane mu gihugu.